Rayon Sport Isaro Dinanza Niki page y'andirira bwanje n'ugutsinda nitwa gikundiro cyandabere umufatwa wa Rwanda niyo mugenzi ndabaje mu rwofa nabanje n'abanyamakuru bari hano Na mu Rwanda na makuri ni kirezi Cha kirezi tumwami na Muhammedi Ngwino musoro tsinda gatsinda giri midari Umuriro w'ikirenga mukurengereza mu Kwenye kwa sanchuti wa konzi wa Yacu TV Kuri uyu munsi turagaruka ku makuru abagezwe mu ikipe ya Rayon Sport Kuri iyi nshuro ngo ni ikipe ya Rayon Sport yiteguye kunyeganyeza umurwa Ni ikipe ya Rayon Sport yiteguye kuzana intwaro zizanyeganyeza uyu murwa wa Kigali Ni ikipe ya Rayon Sport yiteguye kuzana abakinnyi bari ku rwego rwo hejuru kuko bikomeza kugenda bigarukwaho n'abari muri komisiyo ya rekrutema ndetse n'umutoza Aringingo Francis Christian ati tuzazana abakinnyi bari ku rwego rwo hejuru Iyi Rayon Yacu TV reka tuze turebera hamwe ese bikomeje kugenda bivugwa nibyo koko ese abakinnyi bashobora kuzaturuka hehe aya makuru ntahandi wasanga atari kuri Rayon Yacu TV nibikomeza kugenda bigarukwaho ese nkuko bikomeza kugenda bivugwa Emmanuel Arnold Okwi yabari muri abakinnyi bazanyeganyeza umurwa ngayo nguko gusa icyo usabwa ni ugukora subscribe ukareba journal akazogera ugakandaho maze ko dushyize ikiganiro ukajya ugikurikirana mu bambere Niyo nkuru ibaragiri barinde Ekipe ya Rayon Sport nyuma yo gusinyana amasezerano n'uruganda rwa Skol ni ekipe ya Rayon Sport yese itangaza ko igomba kuzana abakinnyi bari ku rwego rwo hejuru ni ekipe ya Rayon Sport yese ibona amafaranga afatika nyuma yuko ekipe ya Rayon Sport isinyana amasezerano na Canal Press y'agaciro ka miliyoni 63 z'amanyarwanda ariko ikaba yahawe miliyoni 45 ekipe ya Rayon Sport yazifashishije igura abakinnyi bo kuzuza squad ariko kandi ngabo bari abakinnyi bo kuzuza squad ngari konga ekipe ya Rayon Sport none ikeneye abakinnyi bazajya babanza mu kibuga nibikomeza kugenda bigarukwaho miliyoni 270 z'amafaranga y'u Rwanda na amafaranga ya Rayon Sport yahise yabwa cash agomba kuzayifasha kugenda igura abakinnyi bazayifasha kugenda yitwara neza umwaka utawe imikino ibi bibaye mu gihe uruganda rwa Skol rwarusi rufite amasezerano y'umwaka n'ekipe ya Rayon Sport gusa ariko rwase rufugura amasezerano bongeraho imyaka itatu n'ekipe ya Rayon Sport ngizabiryana ku isoko n'ekipe ya Rayon Sport biteguye kumanura intwaro zikomeye abajenti batandukanye b'abakinnyi bake batandukanye bamwe ngo batangiye kugenda bakomanga i Kigali ngo bamenye ibiri kubera i Kigali bamenye ko ekipe ya Rayon Sport ngo yabahisha umuzungu nibikomeje kugenda bigarukwaho n'ekipe ya Rayon Sport bizwi ko iyi meze neza byanze bikunze ku muntu wari wese arabimenya abakinnyi batandukanye bahano mu Rwanda abakinnyi bagiye bakomeye ngo batangiye kugenda bakomanga ku muryango wa Rayon Sport bahisaba ko yabaha amasezerano nibikomeza kugenda bigarukwaho na benshi bari muri ekipe ya Rayon Sport bakomeje kugenda bakandagira amakuru ariko Rayon Yacu TV nayo ifite ibyo yagiye bamenyera na ekipe ya Rayon Sport kuri ubu ngubu gishaka gushimisha abakunzi bayo nyuma y'imyaka itatu abakunzi ba Rayon Sport bari mu gahinda ariko ngo kuri iyi nshuro bagomba kumwenyura byanze bikunze umuyobozi Jean Fidel Uwayezu ubwo yatumirwa kuri mikoro za Radio Rwanda avuze ko azagenda bakimukeneye ngo abo bari abakunzi ba Rayon Sport nyamara nyuma y'imyaka itatu ari mu ikipe ya Rayon Sport abakunzi ba Rayon Sport bakomeje kugenda bamwinubira bemeza ko bamwe muri bo bemeza ko ari umuto ari umuyobozi mwiza gusa ariko abandi bakagenda bemeza ko ari umuyobozi utari mwiza kubera ko nta bikombe yashe ikipe ya Rayon Sport gusa kuri iyi nshuro abenshi ngo batangiye kugenda abona ko ari mukuri ko ari kubaka Rayon Sport ya kinyamwuga ni byinshi dukomeza kugenda tugarukaho hano kuri Rayon Yacu TV umutoza Aringingo Francis Christian we ati tuzagura abakinnyi bari ku rwego rwo hejuru tuzagura abakinnyi bazahesha ikipe ya Rayon Sport ibikombe umuyobozi wa Rayon Sport yambwiye uburyo akeneye kubaka Rayon Sport nanjye numva nta yindi kipe nasinyira itari ikipe yambara ubururu n'umweru atari ekipe ya Rayon Sport Christian Mbirizi cyangwa se Eric Mbirizi murumuna wa Christian Mbirizi
uyu ni umwe mu bakinnyi basasinyira ikipe ya Rayon Sports. Gusa ni umukino ukomeje kugenda aganirizwa cyangwa se akomeje kugenda nanone abenshi bakomeza kugenda bibaza uburyo uyu mukinnyi yaba yamenywe n'ikipe ya Rayon Sports. Ni umukinnyi ukomeye uri mu kipe y'igihugu y'u Burundi. Hari Nyingo Francis Christian ubwo yatangaza mikoro za RBA yavuze ko ikipe ya Rayon Sports ikeneye abakinnyi bane bari ku rwego rwo hejuru babanzamo mu bihugu byabo cyangwa se ari abakinnyi bakinnyi amakipe y'ibihugu. Eric Mbirizi ni umwe mu bakinnyi bahise basinya ku ikubitiro. Uyu ni umukinnyi waguze $18,000,000 by'amadolari cyangwa se $18,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda ku myaka ibiri. Abenshi bati ni menshi, abandi bati nayo ngayo niba koko ari umukinnyi w'umuhanga n'ibikomeza kugenda bigarukwaho. Ariko kandi abandi bati mureke Nyingo Francis Christian akora ibyo ashaka kuko umusaruro niwo uzawubazwa. N'ibikomeza kugenda bigarukwaho nyuma y'uko ikipe ya Rayon Sports ikomeje kugenda ivuga ko ikeneye abakinnyi bane bari ku rwego rwo hejuru. Uwabanjije abandi mu gusinya ni uyu Mbirizi. Abenshi muri bari mu Burundi iyo Ryacu TV yabashe kugenda iganiriza bemeza ko ari umukinnyi mwiza, ngo umukinnyi ku rwego rwo hejuru. Ni umukinnyi umaze gukinira amakipe ane atandukanye. Ni umukinnyi wakiniye Bujumbura City, ni umukinnyi wakiniye Stand United yo mu gihugu cya Tanzania. Iyi muzi yaciyemo na nyakwigendera Ndikumana Hamad Katauti. Imana imuhore uko idashira. Si izo gusa ariko yakiniye uyu mukinnyi yakiniye Interstar yo mu gihugu cy'u Burundi. Ariko kandi yaje gusoreza muri Rusaje Ngozi nayo yo mu gihugu cy'u Burundi. Abenshi mu bari mu Burundi bemeza ko ngo ari umukinnyi mwiza, kapiteni wa cyane ikipe y'igihugu y'Abarundi, ndetse ngo uyu nguyu akaba ahamagarwa n'ikipe y'igihugu nkuru cyangwa se ekipe itari ya cyane, ekipe itari y'Abaroko. Iyi ngiyi ikina mu bamenye Imana Bofis Caleb. Uyu Eric Mbirizi akaba ari umwe mu bakinnyi bakomeza kugenda bahamagarwa. Kuri ubu ngubu ni umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports uzasoza amasezerano yayo mu mwaka w'2024. Ni umukinnyi abenshi bakomeza kugenda bibaza ko azafasha ikipe ya Rayon Sports. Si ibyo gusa ariko ekipe ya Rayon Sports ikomeje kugenda ishaka abandi bakinnyi bazakomeza kugenda bayifasha. Kuri ubu ngubu hari kuvugwa abakinnyi bakomeye bazaza mu ikipe ya Rayon Sports. Manzo Kiseza Lobby ngo ntabwo ikipe ya Rayon Sports igeze kuraho amaso ngo kandi kugeza kuri ubu nta kipe arasinyira. Ni umwe mu bakinnyi bakomeje kugenda avuga mu ikipe ya Rayon Sports ko agomba kuyisinyira, kandi ngo ni umwe mu bakinnyi beza bari muri aka karere k'ibiyaga bigari. Ni umukinnyi ekipe ya Rayon Sports yakomeje kugenda yifuza, ariko ngo kuri ubu ngubu igihe yageze ngo isinyishe uyu Manzo Ki. Si ibyo gusa ariko n'ekipe ya Rayon Sports ikomeje kugenda iganiriza abandi barutahizamu babiri bari ku rwego rwo hejuru ngo kandi bazatungura Abanyarwanda, nk'uko umutoza Nyingo Francis Christian akomeza kugenda bigarukaho. Ati tuzazana ba rutahizamu, abenshi bazatungurwa babonye abakinnyi bari mu ikipe ya Rayon Sports. Abenshi batangiye kugenda batekereza abakinnyi bagiye batandukanye barimo n'umukinnyi w'Umugande Emmanuel Arnold Okwi. Ariko abenshi nanone bakavuga ko ekipe ya Rayon Sports gishobora kuzazana umukinnyi abenshi batatekerezaga ko azaza mu ikipe ya Rayon Sports ushobora kuba atari Emmanuel Okwi. Nibyakomeje kugenda bitangazwa, abenshi bemeza ko hazaza abakinnyi bari ku rwego rwo hejuru kandi hazaza abakinnyi bafite amazina arenze iryo Ruvumbo yaje afite. Uyu yari umukinnyi international w'umukongole wakinaga ikipe y'igihugu ya Congo wisanze mu ikipe ya Rayon Sports araza aca ibintu. Ariko abandi bemeza ko abandi bazaza azaba ari abakinnyi bafite amazina arenze ya Ruvumbo. Nibikomeza kugenda bitangazwa, nibikomeza kugenda bigarukwaho ko ikipe ya Rayon Sports kuri ubu izazana abakinnyi bakomeye cyane nyuma kubona akayabo k'amafaranga. N'ekipe ya Rayon Sports nyuma kubona izo $45,000,000 za Canal Plus ikabona $270,000,000 z'uruganda rwa Skol. Kuri ubu ngubu kandi yiteguye kubona $100,000,000 z'akarere ka Nyanza na $100,000,000 z'akarere ka Ruhango. Gasakaza bari amafaranga menshi cyane azafasha ikipe ya Rayon Sports kuba yagura umukinnyi wese ishaka muri kano karere. Ruhago ye mu Ruhango bayiharaza ibihozo ni nyir'icyubahiro cyankuriye ingoma ari nawe ndazigaruye uzimenyera kawunga. Abakunzi ba Rayon Sports bakomeje kugenda ku munsi w'ejo bagaragaza hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ko byibuze Rayon Sports gishobora kubiteye intambwe nziza. Ikindi ariko abakunzi ba Rayon Sports bakomeje kugenda basaba bati nibyo koko tubonye amafaranga ariko nakora igikorwa kizima nagura abakinnyi baryana. Rayon Sports nizaba ifite abakinnyi beza ntabwo izabura amafaranga kuko natwe stade tuzazikubita tuzuzure. Nk'uko bakomeza kugenda batangaza bati ekipe ya Rayon Sports iramutse idufashije ikagura abakinnyi bazadufasha kugenda twitwara neza, ikagura abakinnyi bazakomeza kugenda baduhesha ishema, abakinnyi bazatsinda bakeba
abakinnyi bazatwara ibikombe bigiye bitandukanye. Bati natwe twiteguye kuyiba inyuma. Kuri ubu ngubu ikipe ya Rayon Sports itangiye kugenda ivugwamo abakinnyi benshi, abandi bakomanga ku muryango, abari baranze kuyiganiriza cyangwa se kuyisinyira, ngo bamwe muri bo batangiye kugenda bakomanga ku muryango bayibwira ko bifuza gukina ikipe ya Rayon Sports. Ari kuvuga Hussein Tchabalala, uyu nguyu wavuzwe mu ikipe ya Rayon Sports n'umukinnyi ugeze ku biro bya Rayon Sports, asubira inyuma ku muryango. Gusa kuri ubu ngubu amakuru akomeza kugenda agera kuri Rayon yacu TV nuko Hussein Tchabalala ngo noneho yabwiye ikipe ya Rayon Sports ko ari tayari kuganira nayo igihe ikipe ya Rayon Sports ngo yamushaka, ngo nawe ari tayari. Ni amakuru akomeje kugenda avugwa. Gusa ariko ngo ikipe ya Rayon Sports kuri ubu ngubu yaba itakiri gukenera uyu mukinnyi, ngo kuko iri gushaka abakinnyi bari ku rwego rwo hejuru barenze urw'uyu mukinnyi. Amarushanwa menshi arahwasa na jihadi, ye bafana bakunze mwibuka ya mateka. N'ikipe ya Rayon Sports yatangiye igura abakinnyi basanzwe, nkuko bikomeza kugenda bigarukwaho ngo bari abakinnyi bo kuzuza squad. Ariko ngo kuri ubu ngubu n'ikipe ya Rayon Sports igiye gutangira kugura abakinnyi bari ku rwego rwayo, nkuko bikomeza kugenda bigarukwaho. Kuri ubu ngubu ifite abanyamahanga bane: Osaloue, Onana ndetse na Mbizi waguzwe na Musa Esenu, gikinda abandi banyamahanga batatu bagahita baba barindwi. Ntibikomeza kugenda bigarukwaho gusa ngo azaba ari ikipe nziza, izaba ari ikipe itanga icyizere. Nkuko bikomeza kugenda bigarukwaho n'ubuyobozi bwa Rayon Sports, ese abafana bo babyakiriye gute? Ukundare yabakeye ku mubiri no ku mutima. Benshi bakunze ba Rayon Sports twari kumwe ku munsi w'ejo, ubwo ikipe ya Rayon Sports yari kugenda isinya amasezerano n'uruganda rwa Skol Rayon yacu TV, abo yabashe kugenda yegera muri buze kugenda mwumva amajwi yabo mu biganiro byacu biri imbere. Bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bati nibyo koko Rayon Sports ashaka kuyibonye amafaranga. Gusa ariko uyu muyobozi wa Rayon Sports Jean-Fidel Uwayezu amenye uburyo akomeza kugenda byitwaramo, amenye bagomba kugoresha agura abakinnyi. Ati birashoboka ko dushobora kuzumva ikipe ya Rayon Sports itangiye kugenda igura abakinnyi nka Bavuvu twumvise muri Kiyovu baguzwe miliyoni ijana, kandi nta kintu baje gufasha ikipe ya Kiyovu Sports. Abenshi batangiye kugenda bagira n'amakenga kuri uyu Mbirizi Eric waguzwe ibihumbi 18 by'amadolari, bibaza koko niba uyu mukinnyi yaba yakwiye mu gihe ikipe ya Rayon Sports yaba yarayimye benshi bakina hano mu Rwanda kandi bagaragaza ko bari ku rwego rwo hejuru. Ariko kandi abakunzi ba Rayon Sports bakomeza kugenda babwira Jean-Fidel Uwayezu bati witonde, umenya abari gukoresha, kandi byaba byiza ubashije gushaka umuntu ugufasha kumanaginga ayo mafaranga cyangwa se ugufasha kumenya ese umukinnyi uguzwe koko ayo mafaranga arayakwiye. Nibikomeza kugenda bigarukwaho kandi abakunzi ba Rayon Sports basaba uyu muyobozi ko yabagurira abakinnyi bari ku rwego rwo hejuru, atari abakinnyi baje kwigira umupira mu ikipe ya Rayon Sports, atari abakinnyi baje kubakira amazina mu ikipe ya Rayon Sports, ari abakinnyi b'amazina bazaza gufasha ikipe ya Rayon Sports gukomeza kugenda yitwara neza, gukomeza kugenda yatanira ibikombe bya shampiyona. Gusa ariko abenshi muri abo bafite icyizere bw'ikipe ya Rayon Sports y'umwaka utaha ngo azaba ari ikipe nziza, azaba ari ikipe ishobora kubashimisha. Ariko ngo byose bizaterwa n'uburyo ikipe ya Rayon Sports izitwara mu kwarinya cyangwa se mu kugura abakinnyi basatira izamu. Kuri ubu hakomeje kugenda havugwa benshi bashobora kwisanga muri ikipe yambara ubururu n'umweru. Gusa ariko ngo abenshi ngo ntibarasinya, nkuko bikomeza kugenda bigaruka n'umutoza Ningu Francis Christian yakomeje kugenda avuga yuko benshi muri aba bakinnyi bashobora kuzasinya muri iki cyumweru kigiye kuza. Ikipe ya Rayon Sports igomba gusoza gahunda zayo zo gusinyisha abakinnyi. Gusa ariko ab'imbere mu gihugu bo ngo bazakomeza kugenda basinya, kuko na ikipe ya Rayon Sports yiteguye gutandukana n'umubare munini w'abakinnyi bakina imbere mu gihugu. Reka dushimire mwese mukomeza kugenda mutwereka ko turi kumwe umunota ku munota. Iyi ni Rayon yacu TV, amakuru ya Rayon Sports tuyabagezaho gatanu kuri gatanu. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe, ubundi ibiganiro byacu bikakugeraho umunota ku munota. Amakuru abagezeho mu kipe ya Rayon Sports n'ahandi wasanga ni ahangaha. Ciao ciao.